Oya, yandebye abonaga ndi umwijima. Kure wanjye bwawe. Bite kibaye? Fresh fresh. Amakuru se? Makuru ni meza. Baranaryoshye se? Ryoha. Cyane. Ahubwo mbaza ngo mvuye he ahubwo? Menye nazanye n'igikombe ejo. Uraseka. Igikombe cyo gukora iki? Igikombe. Uzi kudoda imyenda, wazanye igikombe cyo kudoda Umva, amariba. Njyewe ejo bundi nagiye mu marushanwa ndayatsinda. Nasetse inseko 10 zitandukanye, nta n'umwe ukoramo. Abashinwa baraje bakoraho biranga. Ababrezil bari bahari bose narabemeje. Njyewe guseka. Uri kubigira imikino njyewe. Seka twumve, ngaho nyurizaho. Mwereke. Iya mbere. Ahubwo wewe urahita ushaka iya mbere. Nahise bakubita muri base. Mpita ndirimba nk'akanaga. Ubwo si icyo utumva ni iki? Wumva njyewe hano ndavuga. Yewe. Neza. He, wowe uraseka. Uracyajya bya bisitori byawe. Oya, ntabwo ari Cyawe ibitori mani. uracenga. Njyewe none ariko wanze rero no kumenyeye. Rero nari njya haruguru ariko kuko mubonye. Umva, reka dusubirane. Bana kabisa, njyewe nsigaye meze nabi. Ah, shamba, wallahi. Njyewe. Nzayicara ubanze umbwire ibyo bintu byawe. Mbese wasohokeye u Rwanda mu ruhe rwego? Njyewe mu rwego rw'igihugu, kubera ko njyewe abantu bose nabarushaga Imana. Ariko wowe ubwawe ntabwo wumvishe ko ari Imana. None se kompetisiyo zo guseka n'amarushanwa yo guseka abera? Yabereye mu Bwongereza, hariya mu mujyi wa Fulham. Ariko nizeye ko wazamutse urwego rw'umudugudu, ku murenge, ku karere, Aho usohokeye u hose Rwanda mu aho guseka. hose nagendaga mbarusha. Ah, rwose uri fake. Ariko ibyo tubyihora. Ariko uribuka wa mukobwa twiganaga bitaga Jacqueline? Uramwibuka ukuntu yaje? Jacqueline ntawe uzi wigize kuza yakererewe. Umwe twahembaga Nyirakidede. Yigeze kuza yakererewe, noneho mwarimu Mensi akamubaza ati mko uvuye ko wakerewe? Ati nari nagiye kubanza kudodesha ijipo yari yacitse. Ahita amubwira ati "Ah, kare kare, wavuze ko wari uvuye mu magato y'abahungu n'abamotari n'ibiki byose." Arangije aramubwira ati tu mvana intuba yawe imbere aho ngaho. Urabyibuka? Man, njye ni twose turi ngiye zabaye ndi hanze, noneho njye nayo ni akaroso. Ariko ufite papaya w'imbwa. Ah, oya, papa n'imbwa gute se? Papaya ni imbwa pe. Papa ejo bundi twari turi kumwe hirya mu kabari. Sinzi, iruka cya gihungu cyita bita Manuel. Cya kindi bakuye Ndakibuka, gifite ibyinyo hariya byavuyemo. Kimwe kibyibushye nkaho kitituka. Noneho cya gihungu cyanywa icupa, kinywa icupa, kinywa icupa, kiba kirasinze. Cya kumva numva kiritoye mu bagabo ngo umwana akiri direri. None se ako kantu ahubwo papa ni Umwana akiri direri, papa wawe ngwanga kaki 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 ngo umuhungu yarize. Umwana akiri direri. Ariko rero uko biri nambe yarakumvishije ko ari inkandagira bitabo se ubwira ati morning ngo iteka ryose. Naho ngaho urakabije. Ariko se n'ikimenyimenyi na mukuru wawe nawe nabonye ari ibyo. Ariko ubundi mukuru wawe buriya yigize akanajya mu ishuri. Karitasi mukuru wanjye yarize. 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 Ntabwo yize. Yize batwara amatushe n'utubaho. Birangira bamugurira agakarine. Atunga ikayi. Yaranditseho muri regisitire. To uriya umukono wagira ngo ni inkoko ziri kuraha. Mbese wa muhungu cyagiye umbwira ngo muri mu kabari byarangiye gute? Reka rero musetse wa muhungu. Umuhungu agiye gutya ducumita icupa, bigeze aho mba ndamuhetse. Tugeze hirya tubona paturo y'abasirikare. Mpita mubwira ati genda gake duha abasirikare. None mpita mubwira ngo ngo umva yewe ngo anyigishije inama. Yahise arira. Reka rero tugiye ku basirikare. Ati se uhetse iki? Ati ni uruhinja. Bategereje babona ubwanwa arabunsumbye. Ati umwana we ufite ubwanwa bubaho, bashyira hasi. Gusa ikintu badukoreye sha, baraturebye badukubita imigeri 3 barikomeza. Nta n'ukuntu ngo batabakubita. Nta kuntu batabakubita. Ase tekereza ubundi wosangira n'umuntu gute? Umuntu ujya mu kabari yarangiza akagwatiriza siripe kandi n'imishumi yaravuyemo. Iyo Nyine yambaye utateye intambwe ebyiri. Ariko ni ubukene nyine, ni Ubukene se ubukene. gute? Ni ukuri. Ah, jya usangira n'abantu b'abagabo. Kandi warandumbiye. None se sha, ya marushanwa baguhembye iki? Umudari. Umudari. Nawe usize mu rugo uriya uzi agaciro umushyire ku isoko uzi agaciro ufite. Yenda iyo bavuze Ballon d'Or. Igihe bakubita yenda godo ya zahabu, Oya. igikombe cy'isi, bakazana baro ya zahabu ibumbabumbye. Njye bamaye umudari Oya. none urimo zahabu. Aya, bakareka uvuye mu marushanwa yo guseka, ahubwo uvuga ngo buriya baguha agashanete kariho amenyo aya yamuze abiri. Nyika yewe, ndakubwiza ukuri, ngewe nakize. Ikirango se cy'umudari baguhaye kiri iki? Cyanditseho Rwanda. N'ikijigo? Rwanda, yewe. N'ikijigo? Oya, ikijigo cy'u Rwanda nyine cyiza kandi. N'ikijigo cy'u Rwanda. Kiri ikirangantego cy'u Rwanda. Ngaho Uretse ejo nzawukwereka, uzareba. Maze nawe dore ni umushinwa wakamaye yishimye. Yewe, yewe, yewe! Umaze Yewe! kubona ko ufite impano. Urashyenga, ufite impano. Yo guseka. Ese nta yindi mpano wiyumvamo? Njyewe kanekereze, ndayibutse. Iyihe? Kugenda amakere, kugenda amakere. Wowe wagenda Njyewe nshobora kuva hano nkagira ibiryo urya ugenda makeri. Makere. Cya wa muhungu we, dore va metero. Pe, ahubwo mu masegonde do nuho urugero. Twagiye. Ngaruke. Garuka, garuka sha. Impano Ubwo se- ziragwira cyane. Ubwo njyewe ndarenze, ahubwo njyewe n'ibitari Bamukubyara n'agaseke mama pe. Ndakubwiza ukuri, dore n'ibitari ibi njyewe ahubwo baranyitega. Uzi ko Ndakubwiye cyakoze njyewe iyo nza kwa ndi papa wawe, ariko kwica Uzi ko bajya papa asigaye bakumbaza ajya mu akavuga bagabo. ko indawe Uzi yavuye. ko papa wanjye asigaye ajya mu bagabo, ahubwo ati ninjye wabyaye tarazigendera. Mama we ntazaseke mama. Njyewe ngo ufite impano yo gutera amakeri. No, ibirometero 10 ngenda bigenda. Bya makeri. Bya makeri. Naragenze ndabona n'akatarazo zakaza. Njyewe ubundi mu minsi iri imbere njyewe ndatangira ari na bije, ndashaka kubaka n'inzu. Uri imbwa, uri Oya. imbwa, genda byibutse. Njyewe ndi Mpano, imbwa uri gute? imbwa. Hari umurizo Ahubwo ubu mbona. nari nzi ko wabaye inzungu, ko wari inyarwanda kuva na mbere. Njyewe mfite umurizo. Uribuka tujya kuvumba kwa fande, we naguhaye mapu, ndavuga tugiye kuvumba kwa fande haba abasekirite batize, tujyane tap and go. Ndangije umusekirite namweretse tap and go, ndinjira, ndavuga ati nawe zamura yindi yawe imwereke akwereke winjire. Wa musenzi we, ukigeramo imbere. Erega bwari ubwoba, ariko twari twinjiye kwa Hari Fande. ubwoba, vuga ko Uzi utazi inzoga. Oya, uzi kuriya We waragiye usanga vinaigre ku meza, yuzuka mu karahuri, unywa vinaigre ahubwo. Oya, njyewe iriya impamvu nabikoze, njyewe ko ari ukugira ngo njyewe nkore agashya Aya. atandukanye n'abandi bari baje Aya. muri ubwo bukwe. Unywa vinaigre. Eh. Yawe, hari imbwa hafi yo mu rugo. Oya, njyewe n'ikimenyimenyi Umugabo nsigaye ngenana- yaciriye imbwa. N'ikimenyimenyi nsigaye ngenana mayonnaise, ahantu ngeze hose bampaye karibu nshyira. Ah, kare kare, wowe. N'ubu nuko nyisize mu rugo hariya, ndahita nsubira Uribuka wa kuyizana. mugani mwarimu yaduciriye, bya bindi mwarimu yatubwiye ngo wa mugabo ubeshya cyane ngo Bamwita Semuhanuka. Ngaho. Semuhanuka, ubwo uramuzi ibintu yakoze? Semuhanuka Semuhanuka yakoze. yariye imfizi y'umwami arayirya, n'igufwa araritonora. Urumva, arangije abwira umwana we ati nutamenya kubeshya ntabwo uzaba mu Rwanda. Umwana we ati ibyo biroroshye, ati ngewe, ati bukeye bwaho yahise abwira ise ati naraye ndose nkubita umutwe ku ijuru. Ise ati sha, icyo cyo kiranyagisha. Ati si n'ibyo gusa papa, ati nahagurutse ikibuno gisigara ku ntebe. Sha, none nawe rero shaka impano yawe ahubwo hakiri Kutiga biragatsindwa. Urasetsa. Oya, ahubwo Yewe. wewe imana yawe ariko. Nibutse mushiki wawe neza, umuryango wanyu ni ibicucu gusa. Mushiki wawe ngo yarize ngo abaveterineri. Ye. Reka noneho ngo bazajye muri stage guhaza umufaransa. Mushiki wawe aradusebya, cyakoze umuhungu uzaronga mushiki wawe, ni igicucu. Twabonye atari icyushye. Ni igicucu, ariko mu mutwe do ni idebe. Reba umuntu umuzungu wavuze igifaransa, avuga igifaransa, nuko mudugudu abaraje ati noneho umudugudu wacu, dore noneho dore abazungu baje. Mudugudu usazamutse yasamye, inzuki ziba zikubire umuzinga, ziba ziramudwenga, ziramudwenga. Nuko umuzungu abaza mushiki wawe igifaransa ati habaye iki? Bityo zinavuze yaritoye, aritoye, ati none se yamenye igifaransa? Nyakumva ngo kwa nzuki kwaturuka kwa muzinga ngo dwi, ngo jopare nayobonye. Ariko nyine urumva, ariko yaragerageje. Ntatane na padiri njye wangishe muri turokoma, padiri ngo yacenga nyakabanda, ngo nuko ngo habaga ngo abapadiri ngo bari boroye ngo imbwebwe. Noneho ngo imbwebwe ngo zimwirukaho, ngo umusore ngo ageze ku gipangu kwa padiri, ngo baravuze ngo. Ngo abapadiriyusi, ngo benyakabandiriyusi, ngo imbwebudiyusi, ngo zirabundiyusi. Ariko se Ase ko wese udaseka. unyibutsa ahubwo nyirakuru wawe uzi ibintu yakoze. Barabizi Atubeshye. muri uyu mudugudu, barabizi muri uyu mudugudu. Uze kubaza na mama Nyirakuru wawe bamutoye ni umunsi. idebe, ahubwo nambe ni idebe rya rindi ukubita rikajya ribomborekana ngo prrrr. Ibintu yakoze. Yakoze bike. Yaratubeshye ubwacu no kutubeshya nubwo byabayeho. Ngo yagiye kwivuza mu Bufaransa, yari arwaye mu nda no mu mutwe, urumva, ngo n'umugongo. Ngo agezeyo, ngo umufaransa, umuganga aramubaza w'umufaransa ati: "Urarwara hehe?" Ngo muganga se ndarwara umutwe twese, ngo ndarwara mu nda ndasi, ngo n'umugongo se, ngo n'ikibuno nose. Ubwo si bwo Mama uramubeshye. atandukanye Mama yize n'uwo muri Mufaransa. Serayi. Nike ni nyirakuru Yize- wawe, ni nyirakuru wawe w'idebe. Ni nyirakuru wanjye muri w'idebe. kuvuga. Nyirakuru wanjye yari umunyamabanga w'ibwami. Yakare kuriya yari idebe, urumva? Idebe. Ibwami se bigisha igifaransa? Tekereza mukecuru wanjye yabyaye mama, uyu munsi bamutoye ni umwunzi. Ariko nuwunga imbwa zirwanira mu igobe. Ugiye gutukana noneho. Oya, ntabwo nangiye gutuba umwunzi. Uzi ko ugiye kubaga cya gicucu, cya Oya, gicucu cy'igikongomani, ese urakibuka cya gihungo bitaga ngo nzambe cy'igicucu cy'ikimara? Ndarwibutse. Cya kintu Rero cyankoreye ngo neke agatsima, mvuga ati ngiye kuryaho nsigiye na mukecuru. Cya yewe nikoreye umukino, yaraje andira agatsima. Intego yagombaga kuba Andira agatsima. Ariko si uwo mukino ni umeze ute? Nanjye ariko ndashaka umukino tuzaza tukawukina. Aha mbabarira, nta biryo mfite nabonye iyo tuwukinnye birangira muncuze. Uzaze ubutaha. Nako uzabanza utahe cotisation. Wowe wandera ubuga iyo mbwibutse mba numva narira. Uzi isosi natetse? Hakuweho uhita ujya ukubita se? Ngikubita. Cyangwa ukabikima wabigihereye iki se ubibishe ko ukiruka? Nagiye kumukubita mvuga ati ngenda kwisha. Yakoze uwo mufuka anyereka indangamunzi n'ikarita y'intera. Ubwo saba ugikubise umusazi. Ntabwo niba ari uwo musazi, birumvikana ikibazo cyo mu mutwe. Ni ikibazo cyo mu mutwe. Ariko rero buriya nungutse agatekerezo. Hari ahantu nzi heza amapera, kandi aho hantu haba agakecuru konyine. Ngaha Nta kuntu mbwira. turahajya dute? Njyewe ubwo nungutse agatekerezo, tugiye kugenda. Ibitekerezo byahise cyako. Ako gakecuru binutse ibirenge. Oya, ako gakecuru kanywa Ubundi wowe n'igikamba. Anywa n'igikamba kandi arinywera mu nkono. Ndagenda muhe igiceri cy'100, mubwire ati: "Genda ugure igikamba hano hirya," azasange twayamaze. Umva, atari agatekerezo kandi icyo gitekerezo nta nubwo ari inyenekene, ni igitekerezo, ni inyamibwa. Sha yewe nkuzi mu buto pe, nkuzi mu buto narakubona mu mamesa. Ubundi barambwiye ngo iyo utekereje uratonekana. Oya. Uziko ibitekerezo byawe binutse ibirenge. Ubwo se umukecuru ahubwo ajya se kutabuze kumuhendesha igikamba ngo urye amapera? Agakecuru se kazi karashaje. Ahahaha. Ahubwo urinda uvuga ngo mbona mu buto, njye nakuriye mu mavuta y'inka. Turebe. Yega Yega reba isura. n'uruboreko ni Yega itoto. isura. Uzi ko nyamara hari igihe papa yanyitegereza atari ku mwana we, ati amata yarakuyobotse n'amavuta yayo. Yeee, cyakoze reka nkubwire, nimba wakoze ishyano muri iriya marushanwa uvuyemo nk'ayo ngo nayo nayo guseka. Guseka. Nimba yifotoranyije n'umuzungu kakubayeho wowe. Njyewe umuzungu umwe se? Emmanuel Macron. Ngo harya ngo wifotoranyije ngo na Emmanuel Macron. Hey, weho. Noneho ngo harya ngo watsinze. Nanjye kuri icyo nutsinda cyo ukina sheta hedi, wowe uzajya ufora akaboko nkoresheje. Twagiye. Ubwo njyewe ndabonekerwa ahubwo. Ahaha. Dore. Akamoso. Akada he tubira. Kubita gakeya, kubita akayo. Hasi. Umutwe ariko ni ingoma y'abapolisi yo gukubita n'ibumoso. Yewe data! Ni akaryo. Oya, ibumoso. Akaryo. Jya hasi, humura, ni gake gake. Ariko kuri umuvandimwe. Ariko uri kumbabaza ariko. Ntabwo nakubabaza pe. Kudakubita.